Ku mwanya wa 10 turahasanga umuhanzi wamaze kwinjira muri sinema. Mu kanya nahoze nkumvisha n'indirimbo ye, indirimbo bita Love Love, ndetse hari iyo afite bita Bikuvunira Iki. Uyu nguyu rero akaba ari umukobwa n'ubundi akina filime, akaba umunyamideli, ndetse akaba n'umuhanzi, bamwita Swala Reponse. Uyu mukobwa bamumenye muri filime y'uruhererekane n'ubundi ica kuri YouTube izwi nka Matayo High School. Uwo ngo rero niwe uri ku mwanya wa 10. Hanyuma ku mwanya wa 9 turasanga umuhanzi bamwita Nick the Boss. Uyu mugabo mwamumenye muri filime mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Aha ngaha nakubwira nk'iyo bita Boko, iyo bita yakoranye na Jay Paul. Aha ngaha kandi nakubwira iyo bita Uzaba Umbwira, iyo bita Vitamine yakoranye na Oda Paccy. Aha ngaha rero nawe akaba ari umwe mu bahanzi n'ubundi bagaragara muri filime nyarwanda, akina muri filime bita City Maid n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye n'ubundi yagiye akinamo. Hanyuma ku mwanya wa 8 turasanga umuhanzi bamwita Paka Sentimanira. Uyu mugabo rero ni umuraperi ukomeye cyane, by'umwihariko mu ntara y'Amajyepfo baramuzi cyane, azwi mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Aha ngaha nakubwira nk'iyo bita Hip Hop Savior, iyo bita Akira Ibaruwa. Uyu nguyu rero nawe akaba ari umwe mu bahanzi n'ubundi bakina filime hano mu Rwanda, akina nawe muri filime bita City Maid. Hanyuma ku mwanya wa 7 bamwita Maniraruta Martin cyangwa se Mani Martin. Uyu mugabo azwi mu ndirimbo zigiye zitandukanye nk'iyo bita Akagezi, iyo bita Ituro, iyo bita Amazi Magari, Isezerano. Kuri ubu ngubu rero nawe akaba yaramaze gushyira n'ubundi filime documentaire cyangwa se documentary filime n'ubundi igaruka ku buzima bwe n'imibereho guhera akiri umwana kuri YouTube, ushobora kuyishaka ukayireba. Hanyuma bamwita Amani cyangwa se Ama-G The Black. Uyu mugabo nawe muramuzi mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye za Nyabarongo, Nyabarongo ni nyinshi cyane, za Urarira Uruhinja. Nawe rero ni umwe mu bamaze kwinjira muri sinema hano mu Rwanda, muramuzi muri filime y'uruhererekane ica kuri YouTube bita Ngunda. Hanyuma Jay Polly, uyu mugabo nawe yamaze kwinjira muri sinema rero, muramuzi, ni umuraperi ukomeye cyane kuva muri Tuff Gang kugera aho akora carrière solo cyangwa se akora ku giti ze mu ndirimbo nka D for D, Akanyarira Jisho, Umusaraba wa Joshua n'izindi nyinshi. Yamaze kwinjira muri filime, nawe rero mukazajya mumubona muri filime izwi nk'Ishyano ry'Ikibero, rimwe muri filime rero uyu mugabo agaragaramo anakina nk'umuntu umuntu byanze cyangwa se nk'umuntu wakubiswe. Hanyuma uwo bita Racine cyangwa se bamwita Kamatari Thierry, Kamatari Thierry. Uyu musore rero nawe muramuzi cyane mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Ubu ngubu iri hanze bayita Overnight, iyo bita iyo bita Nzura, imwe mu ndirimbo zamufashe kugenda amenyekana, indirimbo yakoze agashyiramo ubuhanga bwimbitse cyane mu mashusho, aho yagaragaye n'ubundi ari mu isanduka y'abantu bapfuye, imwe mu ndirimbo zateye abantu ubwoba. Uyu musore rero nawe yamaze kwinjira muri sinema, uzamubona muri filime bayita Umuturanyi. Hanyuma Kalifani Govinda, uyu ni umuraperi nawe ukomeye cyane hano mu Rwanda, rero nawe yamaze kwinjira muri sinema, yagiye akora indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, iyo bita Power yakoranye na Bruce Melody, iyo bita Ruravuna yakoranye na Uncle Austin. Ni nyinshi cyane, ni nyinshi cyane rero yakoze, iyo yakoranye na Marina bita Kwa Makuza. Uyu musore rero nawe yamaze kwinjira muri sinema, akaba nawe akina muri filime bita Umuturanyi. Hanyuma bamwita Rugamba Ivry cyangwa se Ivry, nawe yamaze rero, uyu musore Ivry muramuzi mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Ubundi buriya yatangiye ari umuraperi, hanyuma biza kurangira agiye muri R&B cyangwa se na Afrobeat mo gake gutyo. Yamenyekanye mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye rero nk'iyo bita Nkuko Njya Mbirota, Naremewe Wowe. Ubu ngubu afite iyo bita Quarantine Love, iyo bita Amabanga, ni nyinshi cyane. Hanyuma nawe rero yamaze kwinjira muri sinema, afite filime n'ubundi ica kuri YouTube, akaba ari filime bayise Ejo, filime n'ubundi irimo inkuru y'ukuntu umuziki cyangwa se uko umuntu ashobora kuzamuka mu muziki avuye hasi kubera impano yari afite gusa, nta kindi gishoro afite, hanyuma bikaza kurangira abaye umusitari cyangwa se umuziki umutunze. Ni filime n'ubundi ahuriyemo n'abandi bahanzi bagiye batandukanye. Aha nakubwira nk'uwo bita Ivan Impano. Ivan Impano nawe ni umuhanzi ukomeye cyane hano mu Rwanda. Hanyuma bita Tuyizere Victor ndetse n'uwo bita Ishimwe Burino. Aba ngaba rero ni bamwe mu bakinnyi b'imena bagaragara muri no filime Ejo. Hanyuma ku mwanya wa mbere hari umuhanzi bamwita Bamwita Bahati. Uyu nguyu rero akaba ari umwe mu bahanzi n'ubundi bahoze babarizwa mu itsinda Just Family, itsinda yarahuriyemo n'uwo bita Courage, abo bita Jimmy. Nyuma yaho haje kuzamo n'uwo bita Chris, arongera aragenda. Ubundi tugarutse ku byari no tsinda byo ni agaterera nzamba. Gusa uyu musore nawe rero muramuzi cyane muri Just Family, akaba akina muri filime bita Mbaya, nayo ni seri cyangwa se ni filime z'uruhererekane n'ubundi zica kuri YouTube. Urwo rero urutonde rw'abahanzi nyarwanda 10 nari naguteguriye n'ubundi bamaze kwinjira mu mwuga wa sinema.